Bakunzi ba Hambogo TV ndabasuje ndabaramukije cyane ndabifuriza igicamunsi cyiza ku bantu mwese mudukurikiye muri mu bihugu bitandukanye yaba u Rwanda, Burundi, Kongo, Tanzania ndetse na Uganda mwese mwumve mwikaze ndasuza kandi mwese mufite akazi namwe mudafite akazi ndabifuriza akazi keza mudafite akazi amini ndabifuriza kwihangana uyu munsi bishobora kuba byanze ejo bigakunda nta gucika intege. Icyambere ni ukwizera Imana no gusenga uko Imana nigena byose. Iyi mukurikirana rero ni Hambogo TV nge mugiye kubana nawe muri iki kiganiro ni Hagenimana Adolphe. Nk'ibisanzwe rero ndabashimira cyane mwese mukomeje gukora subscribe, share ndetse na comment rwose kuri Hambogo TV ni iby'igiciro gikomeye cyane. Kandi nawe utarakora subscribe nakubwira ko aricyo gihe cyo kugira ngo nawe ukanda aho ngaho handitse subscribe kugira ngo tujye tubana cyane mu biganiro tugiye kujya tubagezaho. Nk'uko muri kubibona mu mashusho atandukanye nayo mwari musanzwe mumenyereye, rero turi kumwe na kameramani wacu rwose uzajya ubagezaho amashusho asobanutse kandi ibiganiro bikaba bigiye kuza byinshi bisobanutse. Urumva rero ko nta gucika intege 2026 tubahishiye ibintu byinshi cyane byinshi by'akataraboneka, mbese mwebwe ibyiza biri imbere hamwe namwe tuzagera kure. Rero mu bintu tubahishiye cyane harimo ibiganiro bigiye bitandukanye aho tuzatubatumira abantu bakabaganiriza natwe tukagira aho dusura, yaba ari abantu batishoboye se, abarwayi barwariye mu bitaro, abari mu magereza bose ni ukubasura na ba bandi bashonje tukagira umutima ukomeye kugira ngo natwe tujye tugira uburyo ki twabafasha. Rero niyo mpamvu mu biganiro byacu twagiye tubagezaho bitandukanye birimo ku byerekeranye n'ubugwaneza cyane, ibyo ntabwo twasigaye inyuma, ahubwo uyu mwaka wa 2026 nibyo bintu ushaka kwinjiramo cyane kugira ngo tubashe gufasha abantu bamwe na bamwe. Rero ninjye nawe kugira ngo ibintu tuzabashe kubigeraho dufatikanyije kandi bizakunda. Kameramani wacu rwose nawe icyo nzi cyo nawe kamera yiwe rwose aho tuzajya dutunga urutoki ntazaba yahageze, atunge kamera yiwe mu buryo bwose bushoboka kugira ngo turebe se hari umuntu ukeneye gufashwa, hari ukeneye umwambaro, hari ukeneye ibyo kurya, muri duke dufite tugende tugira gute turushaho gufasha abantu. Rero numva ari ibyo muri rusange tubahishiye muri uwo mwaka wa 2025. Nidusenga Imana izatugirira neza kandi bizakunda, sibyo kameramani? So ikintu rero nabashishikariza ku muntu utarakora subscribe nakandeho rwose aho nganditse, ntibacikane rwose n'ibiganiro kandi mukore share rwose n'amakomenti menshi tuzatubasubiza. Ndabashimiye rero mwese twabanye muri ibi biganiro byacu nakagaruka. Ndabifuriza kugira umunsi mwiza n'akazi keza ku bagafite, namwe mutagafite mwihangane uyu munsi ushobora kuba uri kubona byanze ariko ejo bigakunda, ntugacike intege. Rero yanjye mwabanye ari Hagenimana Adolphe, iyi mwakurikiranaga ari Hambogo TV. Bye.